uko byari bimeze. Ni kweli kabisa. Yewe ni ukuri koko amasasu arumvikanye menshi cyane naho iwacu hani Mugunga. Ati ni hariya hejuru ya za Kashaka na kukotea kwa Muru ni hariya na hariya mu bice bya Muru. Kabisa ni kweli kabisa. Ni ukuri. Maflame ziko natokea. Ati ibishashi by'umuriro biri kuva hariya kuri Cinquantenaire ziko napandia ngambo ya Rusayo, kuzamuka byerekera muri Rusayo by'amasasu. Maflame zakabandiga ibishashi binini by'umuriro bisa za mamagi by'imbunda zirimo za maki ngo ni machine gun ziko naendea Rusayo, na hatujui kama biri kwerekera muri Rusayo, ariko ntabwo tuzi impamvu yabyo. Hakuna mwenye hakuisikia Kameme. Sasa ntawe utayumvise. Ilikuwa ya mingi. Ni menshi cyane. Ilikuwa na waka yulu zinaendea. Yari kujya yakira hejuru akerekera muri Rusayo. Na ziko natoka ku Cinquantenaire. Ari kuva kuri Cinquantenaire. Écoutez chers amis, ati bavandimwe mwumve. Ati birashyushye. Birashyushye inaha iwacu mwumve. Ati mwumve ibiri iwacu atari ko munadusengere. Ati ntabwo byoroshye, ati birashyushye. Ati kugeza n'ubu ntabwo tuzi ibyabyo. Mwumve. Yes, nuko twinjiye bakunzi b'Intare Official, n'ubundi turinjiye kabisa, tuje ukubabwira uko bimeze. Ni muri iri joro ryakeye, ntabwo byari byoroshye muri rusange, ni muri quartier zimwe na zimwe zo mu mujyi wa Goma, ariko kandi mu nkengero ndetse no muri territoire ya Nyiragongo muri rusange ibintu byari bikomeye, ntabwo byari byoroshye. Ni igitero cyari cyagabwe n'ubundi na coalition, tugiye kukiva imuzini muzingo, ariko kandi tunabashishikariza cyangwa se tubabwira ko ariyo tugiye kwerekeza mu kanya kugira ngo turebe muri rusange uko byagenze, hanyuma tukaza kugenda tubagezaho situation uko iraba imeze mu makuru yacu ari imbere. Turagusuje wowe uherereye muri axe nyinshi, ushobora kuba udukurikira uherereye hanga mu karere k'ibiyaga bigari, turagusuje tugwaye ikaze. Abari mu Burundi tubahaye ikaze muri aya makuru, abaherereye mu bihugu byinshi byo ku mugabane wa Afrika tubahaye ikaze, hari abadukurikira muherereye ku mugabane wa Amerika, nyabuna turabasuhuje, ariko kandi hari n'abadukurikira muhereye ku mugabane w'Uburayi, mwese tubaha ikaze muri aya makuru. Ntabwo byari byoroshye mu bice byinshi byo mu mujyi wa Goma nkuko nari ntangiye mu byumva, ndetse nkuko ubwo buhamya barimo babuduhereza. Ni ukuvuga ngo amasasu yatangiye kumvikana mu masaha y'isa 12:40, bamwe bahaturiye niko bwo batangiye kuyumva, ariko kandi twebwe twatangiye kuyumva neza saa 1:30 hafi 30, dore ko twari duherereye kure gatoya cyangwa se mu birometero byegereye gatoya hejuru mu zindi axe. Twaba twatangiye kuyumva saa moya, yagije saa 3 cyangwa se 23h. ubwo 23h ni saa 5 nibwo amasasu asa nkaho yacecetse, nibwo umwanzi yarasubijwe inyuma. Turabiva imuzini muzingo muri aya makuru, ntabwo ndaza kuba ndi ngenyine. Clever Bemba turaba turi hamwe muri aya makuru, aho tugiye kugaruka kuri byinshi saho gusa axe ya Sisa ndetse ni agace ka Sisa ndetse naho bita Kazuba hakomeje kubera imirwano ikomeye cyane. Ni imirwano yatangiye ku munsi w'ejo, aho M23 yatwitse ikitwa ibirindiro bya coalition, nabyo turabiva imuzini ni muzingo. Turaza kuba dusimbukira muri Pinga turebe ibyaho uko bimeze naho, ndetse imirwano yakomeje ni muri groupement ya Kisimba, turabigarukaho hanyuma tubabwire uko bihagaze kugeza magingo aya ngaya. Imirwano ikomeye cyane iramukiye muri axe nyinshi zigiye zitandukanye ziherereye hanga muri Kivu y'Amajyepfo, nazo turaje ndetse tuzive imuzi ni muzingo. Byinshi rero tugusaba ko dutiza umwanya, hanyuma byanga bikunze tukakugezaho amakuru yose agezweho ndetse ari kuvugwa muri iki gitondo.
rero muri aya makuru ntabwo ndi njyenyine, ndi hamwe mugenzi wanjye yabashije kuba agera ku murongo wa telefone, ni bwana Claver Bemba. Claver Bemba, waramutse? Waramutse neza macacani. uracyari muzima? Cyari muzima, ndahumeka nta kibazo. Masasu se yaraye mu uyu mujyi wacu bwana Bemba, muri axes zigiye zitandukanye mu nkengero za muri makaritiye amwe y'umujyi wa Goma ndetse no muri Nyiragongo. Ko dutangiye abakunzi bacu babyumva, bumva ukuntu situation zari zimeze, bumva urusaku rw'amasasu, nuko abaturage bari bahunze, benshi bari bamaze kuba baturuka mu bice birimo za Rusayo bamanuka, bose bari bamaze kwirunda kuri Amuru. Weho bukeye neza nta kibazo? Weho ndakeka ko ntaho waruhuriye n'urwo rusaku rw'amasasu. Naho nari narwo, ariko nanjye byageze aho ndayumva, nubwo urabizi ko umujyi wa Goma burya ufite umunani kandi ni umujyi munini, burya Goma ntabwo yakagombye kugira n'amakomine abiri, yakagombye ko ifite nk'amakomine 6 kabisa. Ni ukuvuga ngo ni muri quartier Mugunga. Abantu bavuga ko ari za FDL ndetse na za Wazalendo zakoze infiltration zituruka muri parike nationale ya Virunga. Abantu barahazi muri ya misozi aho twagiye tubereka bita za Mutaho, za Muja, iyo muri za Rusayo uturutse donc muri Rusayo kuri uriya mu chef de groupement wa Muja bitwa kwa ba Janvier. Muri iyo axe nimo haturutsemo za Wazalendo ndetse na FDL. Amakuru akavuga ko harimo diferensi n'ubundi yabashije kwatakwa ya mama 23. Wenda nawe urabona ko akiri mu gitondo, wenda ntabwo umuntu yari yajyaho ngo ajye gukurikirana, gushobora kuza gukurikirana, ariko noneho imbunda ziremereye zavuze cyane ziraturika n'amarokete. Abaturage bo mu bice bitandukanye byariya muri twavuga nka za Kanzana bamanutse rwose bavayo baza mu mujyi, ndetse n'abaturage wabonaga ko abaturage benshi bahungaga bava muri kiriya quartier zo mu nkengero y'umujyi, cyane cyane muri Nyiragongo ndetse no muri za Ndosho, ariko muri Mugunga, muri quartier Mugunga bose baramanuka baza bamwe muri quartier Lac Vert, abandi bamanuka baza ariya ku Maison Blanche, abandi bamanuka bagera ariya kwa Mu kabisa. Ku buryo bonaga ko abaturage bagize panike itandukanye. Kugeza amagingo aya cyakora n'ubwo ngo intare za Sarambwe zagerageje kubasubizaho, kuko ni n'ibintu byari byatangiye hakiri kare. Ariko wenda nta nazira ziramenyekana ngo tumenye ngo hari abaturage baba bahaguye, ari Wazalendo baba bahaguye, batatswe bo muri 23 hari ababa barashwe. Nabyo ntabwo twabimenya. Ni ukuvuga ngo mu kindi kiganiro makuru wenda turaza dufite amakuru mamo n'uko byagenze, nabo batatse wenda niba n'abaturage bahaguye tubahereza uko byagenze ijoro ryose, ariko icyo tukababwira ni uko hari atake zari zaje gukorwa n'Abazalendo kabisa. Ni deuxième attaque cyangwa se ni attaque ya kabiri, n'ubundi indi yigeze ikorwa. Ibingibi birabangamira amasezerano, amahame ngenderwaho ndetse yasinywe, birumvikana ni igikorwa kidashobora kuza kwihanganirwa na mama 23, nubwo kugeza amagingo bitaramenyekana, ariko amakuru aturuka akatubwira ko ngo havaga ibishashi by'imiriro byaturukaga hari kuri Cinquantenaire byerekezwa za Rusayo ndetse n'ahandi, ibiturika byumvikanye ku rwego rwo hejuru cyane, ndetse hari umuvandimwe unyandikira avuga ati muraza kumva birangiraba iremereye, ngiraba iri ku rwego rwo hejuru, bicitwa Wazalendo gishobora kuba cyahaguye. Bwana Bemba, abakunzi bacu tubabwire ko tugiye kumanuka tukajya kureba uko bimeze, hanyuma tukaza kubibagezaho tukababwira uko situation ihagaze muri rusange, uko byagiye bigenda. Bwana Bemba,
yego yego. Yes, rero mu by'ukuri ibyo ngibyo wenda turaza kuba tubigarukaho. Nyemerera bwana Clever Bemba, makuru yacu yatangiriye muri teritware ya Rucuro. Teritware ya Rucuro ku munsi w'ejo habereye imirwano ikomeye cyane. Ni imirwano yagiye ibera muri axe nyinshi zigiye zitandukanye. Yemwe hari imirwano yabereye muri groupement ya Binza, twayibwiye abakunzi bacu, ndetse mu by'ukuri yaje gusiga uduce tumwe na tumwe, ndetse mu mama 23 twitse ikitwa ama defense cyangwa se ibirindiro bya FDLR biherereye hariya mu nkengero za Parike Nationale ya Virunga. Hanyuma nsaho gusa muri Bwito naho hari amakuru ambwira hari agace kabaye atake nanone ku munsi w'ejo, mu by'ukuri katari kure ya Bwiza, n'ahantu bita Kazuba, urimo urahabona, n'ahantu bita Sisa. Gerageza wenda geographiquement cyangwa se mu buryo wenda bw'ikirere nk'umuntu uhasobanukiwe. Sisa ngo kugeza ubu ngo hari uturindiro twa za FDL n'abandi twari duhari dute, kandi mbona ari axe mu by'ukuri isa nkaho yegereye ahangaha za Bwiza n'ahandi. ubundi none se kuri kumva ko Wazalendo na FDL bongeye kuba bagaruka muri mu mujyi wa Goma, ni ukuvuga ngo ubundi iyo umuntu muhanganye muturanye burya kuyo bita kuri ligne de front, umwanzi wawe aba ari umuturanyi wawe. Urwango rero izo ntabwo byaba bitangaje kumva ko Wazalendo na FDL bashobora guturana na mama 23. Ni ibintu byoroshye cyane, ni n'ibintu bidatangaje. Gusa uburyo abaturanye nyine uko abaturanye ntabwo aba ari abakoze beza, ni forma zinanye abakoze ba isa ku isa n'ubundi bashobora guhangana n'ubundi. Ariko nabona yuko mama 23 kwitazihanganiye n'ubundi gukomeza guturana n'abaturanyi bameze gutyo. Ariko mu gihe cyose urugamba rutari rwarangira, mama 23 igomba guturana na Wazalendo, igaturana na FARDC. birumvikana ngo ni urugamba rutari rworoshye, ngo aho hatwitswe ndetse n'ibirindiro ngo byabo muri utu duce, ndetse ngo harimo ngo abafashwe ngo bafashwe imbumbe kabisa rwa mikono, ngo kuko ngo bari babazingiye ku rwego wavuga ko rukomeye cyane. Abangaba rero ngo batawe muri yombi, ngo baragera imibare irambwira ko bagize mu 8, ariko wabirinduka bajya kureba kuri bya binyamakuru bitangaza bibogamiye kuri leta cyangwa se bibogamye, bikavuga ko ngo hafashwe ngo abageze ngo muri 2. urumva ko ni imibare n'ubundi igiye iri controverse, ariko kugeza abagingo ngo saho gusa bwana Bemba hakomeje kubera imirwano. uri mu zindi axe imirwano irakomeje, imirwano irakomeje. Sinzi rero ko turaza kujya n'ubundi hariya muri za Uvira, muri Plesani, muri ya Jere de Montagne ya Mitumba. Amakuru angezeho ambwira yuko nimugoroba habaye ikintu bita imirwano itoroshye, aho ingabo za mama 23 zarashe mu buryo buremereye defense z'abarundi. Ni hagati ya nani ya ni hariya ni muri ho plateau, ni hagati ya ni donc uvuye za Rurambo, ni muri ho plateau na Moye plateau, ndetse abarundi benshi barahatikira. Nongere mbisubiremo ngo benshi. Hari imibare itangazwa n'abantu bakavuga ngo 57. Ntabwo nari nayemeza neza, kuko ndacyakora ubucukumbuzi no kugira ngo mbimenye neza koko ni 57. Abandi bakaba bati byaje kugera mu masaha 9 za nijoro, kuko bari barashwe nimugoroba. Abarundi bongera kugaruka kuko harimo n'abofisiye bakuru, barongera ngo kuri ya mirambo hongerwaho inzi. Bari bagarutse kuza gutwara za mayiti zabo zari zarashwe na mama 23 na twirwaneho ejo nimugoroba.
mu gihe bagarutse mu saa cyenda nijoro n'ubundi baza kongera kugwa muri za ambisikade za M23 twirwaneho aho kugira ngo bacyure mayiti bongeraho izindi. Ukumva ko naho ni ibintu bitaboheye bwana Matacari. Oya ntabwo boroheye na gatoya, urumva nubwo bari barimo bagiye bagaragaza ibitero uko bagabweho ibitero, bakavuga axe zigiye zitandukanye, bakagenda bazipanga bakavuga bati dufite ikibazo, ati muri axe niyi urabizi imirwano yabereye Rurambo, imirwano yabereye za Kageragere, urumva ariko ko bo noneho bagakomeza kugenda bavuga ko ngo direction nk'uko bagiye bagenda babitangaza, bakavuga bati muri axe Kamanyora Uvira hejuru ya route nationale nimero ya 5 axe Kaziba Rurambo, kugira ngo M23 ngo iri kuzunguruka yerekeza mu Mahone mu Plateau muri sheferi y'Abafurero, axe Nyange Zibusinga Rubarika, bakavuga bati bashaka kugira ngo bajye mu misozi yo hejuru cyane yunamiye agace ka Itara na Ruvungi, bakavuga bati axe Gahororo Marungu ngo kugira ngo bagere ngo Kitundu ndetse n'imisozi ngo yunamiye Uvira, ngo akaba ari axe mu by'ukuri M23 yamaze kuba yinjiramo neza cyane, ngo kandi bikaba bigaragarira buri wese yuko umujyi wa Uvira ushobora kuba uri mu kaga. Yego reka twemere ko uri mu kaga kuko twebwe dutandukanye na babandi bari kujya bavuga bati Uvira byakomeye, Uvira byakomeye. Oya twebwe tubabwira amakuru ahari, Uvira nta ntambara irimo mu mujyi kabisa. Arabona agiye mbona bavuga bati ariko se Macacari wowe kutatubwira Uvira, tukaba turi kubona abandi bavuga Uvira yafashwe muri 90 na kangahe kwijana, biki n'ibiki, wowe kutabivuga bite? Twebwe batereka reka twe Uvira turayizi, tuzi ibirometero bisigaye kugira ngo ugerwemo, uburyo ishobora gufatwamo. Ntabwo twebwe tuba turi kuvuga za nkuru z'ahantu tutazi, tuba turi kuvuga ahantu dusobanukiwe. Ndetse wabonye ko hari n'abakunzi bacu bavuga batati twebwe turi Uvira, ariko dutangazwa no kubona bukeye, tukabona amakuru murayafite, neza twajya kugenzura tugasanga neza uko mwayavuze nuko nguko. Urumva ko rero twebwe tutagomba kuvuga ibihabanye n'ukuri, twebwe tugenda ku kuri guhari kw'ibiri kuba kugeza amagingo aya ngaya. Ni mu Maho Plateau, ni imisozi yunamiye izi axe iri kugenda iberamo imirwano kugeza ubu. Uvira uretse kuba iri militarize, ubwoba bwinshi buyirimo, kuba irimo abasirikare benshi, ihohoterwa ry'abaturage, kuba abasirikare hato na hato batavuga rumwe muri axe ya za Runingu n'ubundi, nk'uko barasanye bagasubiranamo ivumbi rigatumuka. Kuba tugiye kugaruka wenda ku bayobozi nabo bakomeje kugenda mu by'ukuri bagira icyo bavuga. So twebwe turabo kuvugisha ukuri bwana Bemba, ntabwo tugiye guhagarara ngo tuvuge ngo Uvira tombe wapi. Gusa wenda hano ubona ko Uvira nayo ishobora kuzahura n'ikibazo kuko ubuyobozi ndetse ubona ko batari kumvikana. Urabona ko nk'ubu ngubu guverineri uriya Jean Jacques Purusi amaze iminsi nawe ari mu mazi abira, ubona ko uriya Foka Mike nanani nayagutumba bamwibasiriye, ugasanga ko bari basa naho bamufungishije ijisho. Ubu ngubu nawe yakojeje ikaramu ibaba muri wino arandika, anagaragaza uburyo amaze guhura na menace 17 zose zimuganisha ku rupfu. Oya ni kodi zo kuvuga ko ngo bazamwica zo nanjye ndazifite. Yego ahangaha ni umunsi w'ejo kuwa mbere, uriya guverineri yavuze ko amaze kubona les multiples menaces de mort zagiye zituruka mu buyobozi bugiye butandukanye, kandi azibona mu gihe cy'icyumweru kimwe, menace 17. Akavuga kandi ko abantu babimutumaho ko bagiye kumwica kw'abazi. Ahangaha aranabagaragaza akavuga ati ngo mu gihe yagombaga kwakira komanda wa 33e region militaire wagombaga kuza hariya, ngo yahise ahura na menace 17 mu minsi 3 zivuga ko agomba gupfa, yuko ngo ari gukorana na M23. Noneho uribuka ko hari
amakamyo agera muri 58 yavuye muri Bukavu ajyanye medika donc imiti ajyanye n'ibyo kurya n'ubundi byagomba n'imiryango mpuzamahanga agombaga kujya gufasha abaturage bavanywe mu byabo n'intambara bari hariya muri Uvira. Yego. Aza gutangirwa na za Wazalendo zivuga ati ngo ayo makamyo ngo avuye ngo mu Rwanda ngo none ngo mu Rwanda ngo baboherereje ibiryo ngo birimo uburozi ngo imiti ngo yabaye expire ibindi n'ibindi. Bavuga ko ibyo ngibyo Jean Jacques Purusi ngo abizi ngo aje ngo kuruga ngo abaturage ngo bo muri Uvira ngo ariko ngo atumwe ngo n'u Rwanda. Atumva abasobanurira arababwira ati njyewe ubwanjye nka guverineri ndabanyoborera abaturage abari njyewe ujya kubica kuko ibyo bintu byabaho. Ati se si ukuvugira u Rwanda rufite abaturage ariko u Rwanda rwo rufite abaturage bashonje nani frere. Ntabwo u Rwanda none se u Rwanda rufite imfashanyo yo kujya gufasha abavanywe mu byabo n'intambara bari muri Kongo ryahise ahubwo babahungiyeho. Ntabwo u Rwanda rwajya gufasha impunzi za Kongo by'abadeplase de guerre kandi byaterwa n'umubano n'ibihugu biba bifitanye n'umubano. Ariko ntabwo wambwira ngo ureba ibintu biri kugenda bitutumba hirya no hino ngo u Rwanda rurabona uwo mwanya. Reka uracyafite impunzi z'abakongomani ziri mu Rwanda nyinshi cyane, ibihumbi byinshi, ibihumbi ijana. Ntabwo rero u Rwanda none tugiye kumwanga u Rwanda nibyo rufite abaturage benshi ariko se none ugiye kumwanga abaturage b'u Rwanda bose barihagije mu mirire ku buryo bajya gufasha Uvira. Oya ntabwo ibyo bintu bishobora byanakunda uretse rwa rwitwazo, ahubwo u Rwanda rufite abo rufashije kugeza amagingo ndetse bakeneye kugira ngo batahe basubire mu byabo, amahoro ndetse amahoro agaruke, abe imigenderanire myiza. Ntabwo umwanya wo kujya gufasha abari muri Kongo kandi n'abaturage wa mugani batihagije nabo ubwabo, ntabwo ibyo ntabwo biri muri gahunda nyine. Urumva ni yamatakira ngo yaza Wazalendo no gushaka uburyo bwose birenza uyu Jean Jacques Purusi ngo wababujije ahanini Bwana Bemba. Umenye ko ngo hari ibintu bakoraga ubu ngubu bakaba barabyambuwe bijyanye n'imisoro myinshi bishyuzaga, ubu ngubu bakaba batakiyishyuza. Urumva ni ikibazo rero, ni agatotsi karimo hagati aho ngaho. Bafitanye amakonfuri ariko bishobora kuzamubera nabi, ukabona yuko wanagerageza ngo kongera kuba yakwigira i Bujumbura bikananirana. Bivugitse ngo guverinoma ya Kinshasa ishobora kuzarasana hariya muri Uvira. Uretse ko barasana, bashobora kuzarasana mu buryo bukomeye. Par exemple uriya muyobozi wa 33e region militaire waje ushobora kuzarasana bikomeye na ziriya za mayimayi zo kwa Yakutumba ni cyane, bakarasana ahubwo bigakomera kuko bisa nkaho biri mu nzira, birimo birategurwa, cyane cyane ko niba bari guhigira guverineri yuko bagomba kumurasa ngo yuko afite uburyo ari gushyigikiramo FARDC Wazalendo akabatera umugongo. Hagati aho urumva ni ikibazo kirimo kiratutumba Bwana Bemba. ikibazo gikomeye ahubwo. Reka tukitege twihuse cyane. Sinzi niba wanyemerera turajya dukubita hirya no hino kubera ko amakuru dufite aha ngaha yo ni menshi kabisa. Amakuru atugera atubwira ko aho bita muri umuntu asohotse umujyi wa Butembo yinjira muri Beni, umujyi wa Butembo yinjira muri Beni hari bariyeri iherereye aho bita Kangote, haje kubaho ikintu bita ku braquage. Ariko kandi iyo bavuga ngo ni braquage, ni ibintu mu by'ukuri byakozwe n'abasirikare ba FARDC kuri bagenzi babo ba FARDC, ariko mwuka byarangwa ntabwo biba byoroshye kabisa. Aho umupolisi umwe kuri bariyeri yaje kuraswa, abandi abatari bakeya bagakomereka. Ni ku masaha y'umugoroba saa 12:45, aho umupolisi umwe yaje kuraswa akaba yitwa Kambale Mwangi, abandi bagakomeretswa n'amasasu ubwo bari baje gusahura amafaranga bajya bishyuza kuri bariyeri ndetse n'ibyari biri mu mamodoka, kandi bikaba byakozwe n'abasirikare ba FARDC babikorera n'ubundi leta yabo. Bwana Bembe, ibi ntabwo bizoroha. Kuko akenshi ugisanga ko biba bijyanye no gusoresha imisoro. Yabaye ikibazo muri Wazalendo na FARDC kuko barasoresha kandi bahembwa, ariko igihe cyose bakanabipfa.
ubona ko hari ikibazo navuga kitaboroheye bwana Macacane. ntabwo kiboroheye reka nsimbukiriye wenda tuze kugaruka hano hino nyuma hafi ndetse mvireyo rimwe muri teritware n'ubundi ya Jugu hangani mu ntara ya Ituri. Ndetse bamwe mu bayobozi bagiye batandukanye barasaba abaturage bo muri axe nyinshi ndi kubona ahangaho uduce ngiye kugarukaho, abaturage bo mu gace ko bita Miyara, abaturage bo mu gace ko bita Katoto, abaturage baho bita Dala, abaturage baho bita Mbinjo, abalopa, aba Iga Barriere n'abaho bita Berunda n'aho bita Mabanga. Barabwira ko bagomba kuba très vigilant cyangwa se bagomba kugira amakenga ngo kubera ko ngo abicanyi ba Kodeko ndetse na FRDC bafatanyije bari muri laboratoire bategura ngo igitero gikomeye cyane gishobora kuza kwibasira abaturage. Bwaba ari ubugira kabiri bica abaturage. Muribuka ko mu gace ka Lopa naho bita Nizi hishwe abaturage batari bake barimo abakecuru ndetse n'abasaza n'abana bakiri batoya baza kugirirwa nabi. Bikaba byarababaje uwitwa Thomas Lubanga wamaze guhanga cyangwa se gushyiraho umutwe witwa CRP, akaba ari kurwanya leta ya Kongo avuga ko ubwicanyi bw'abahema adashobora kubureberera. Bwana Bemba no muri biriya bice naho ntabwo byoroshye na gatoya, urumva ko abaturage bo mu bwoko bw'abahema bakomeje kwibasirwa bidasanzwe. Yego bakomeje kwibasirwa bidasanzwe, ariko ukabona ko bashobora kuzabona umucunguzi kuko urumva ko niba Innocent Kayine yaragiyeyo ukabona ko Thomas Lubanga ariyo kandi ubona ko nabo batishimiye gukomeza kwicwa kwa bariya, navuga ko bari aribo batwirwaneho n'ubundi bagiye gufasha ubu bwoko bw'abahema. Nibo batwirwaneho baho. Tugaruke hino na muri Kisimba Bwana Bemba ngo naho hari biri kuhavugwa. Muri Kisimba wenda nayo biri kuhavugwa ariko ntabwo nagiye mbyumvaho. Bivugitse ngo abantu banjye barara muri groupe ma Kisimba nabavuze kuri telefone bishoboka ko ari imiriro. Imiriro urabizi ko hari amapano solaire, izuba ritabonetse mu buryo bwuzuye kubona umuriro biba bigoranye. Ariko bakavuga ko ari ziriya nyatura zo muri Semuso kwa Bigabo n'ubundi ziri kuba zashakisha inzira, sinzi uburyo ziri kuba zashakishamo inzira kugira ngo zirebe ko zatobora, kuko hari abasirikare n'ubundi bamwe baba bari kuva hariya kwa Dominique Ndaruhutse bashaka kugira ngo batoborana babashe kwinjira muri Warikare, ariko bagasanga koko intare za Sarangwe zisa naho zafunze inzira bashobora kunyuramo. Gusa njyewe icyo nemeza cyo nuko kugira ngo intare za Sarangwe zibe ngo zikoze sentire muri Warikare ku buryo zafunga inzira yose iva Rucuro yerekeza Warikare biragoranye, kuko ntabwo zifite abasirikare babo zizafata 10 metre sur 10 zishyiraho umusirikare banabona n'inzira. Ariko muri Kisimba n'ubundi bavuga ko intare za Sarambwe hari abasirikare bo kwa Bigabo n'ubundi babashije kuraswa hariya muri Kisimba, ariko bashakaga kugira ngo baze gushakira amayira abandi bashoboraga guturuka kwa Dominique. Bashaka kubashakira amayira. Dominique bari baje kwiripotinga cyangwa ari bwa buryo bwo kubura aho bakabona ko nta buhumekero n'ubundi bafite, bakabatereka twigire kwa Bigabo n'ubu bagahamagara Bigabo wenda badashaka kugira ngo biripotinge baze muri M23. Nabyo birashoboka kuko buriya muri za twatangiye tuvuga ikibazo kiri muri Rucuro guhigwa bukware, ni wowe ukunze kuvuga ngo no guhigwa bufumbere haya muri Rucuro. Urumva ko ngo bishobora kuba ari nabyo byanabyaye n'ibi bitero byahangaha mu mujyi wa Goma, benshi bavuga ko ngo abangaba ngo bari kura inzira imibereho yabo yo muri Rucuro yamaze kunanirana. M23 iri kubakubitira hirya no hino, bakavuga bati reka dushobore tumere nk'abiyahuzi tujye gushaka imibereho haba muri Goma, kuko urareba ko kuva hano muri Parike Nationale ya Virunga kugenda ugahinguka iyo za Kitumva no mu bindi bice ni parike, urabyemerewe kuba wagenda ukagerayo ukajya za Rucuro ukagaruka ukaza hano mu nkengero za Goma. Urumva ko ngo bishobora kuba nabyo ariyo ntandaro, ngo kuko ngo ntago babayeho neza cyane, aho bagiye hose barimo barahigwa bikomeye cyane cyane. Urabona ko bamaze gufatirwa ingamba zikakaye ahangaha muri groupement zirimo Bukombo, Bambo, Tongo ndetse na hariya za Gihonga. Yego
so tuvuye ahangaha hari andi makuru turi kugenda dukurikira ndetse bigaragara ko kugeza amagingo aya ngaya amakuru avuga ko Seychelles iyi ni Communauté Internationale de la Croix Rouge yamaze kuvuga ko ngo iri prêt cyangwa se iri tayari mu gufasha gufungura imfungwa cyangwa se abagororwa bafungiwe impamvu zayo mu 2023, dore ko mu byo baganiriye mu byo bise declaration de principe yuko hagomba gufungurwa imfungwa, n'ubwo bikigaragara ko leta ya Kinshasa idashobora kuzabyubahiriza. Iyi CSR rero binyuriye ku muyobozi wayo yitwa Mirjana Spoljaric, uyu nguyu ni president wa CSR, akaba yatangaje ko ngo bari tayari, ariko biragaragara ko Kongo yo leta ya Kongo bitewe n'imivugire yayo, umuvugizi wa porte parole wa guverinoma Patrick Muyaya uburyo akomeje gukoresha interpretation ari erroné cyangwa se yo kuyobya abaturage, biragaragaza ko ibi bintu badashobora kuzabyubahiriza, ibyo kugenda kufungura izi mfungwa bishobora kugorana kuko akenshi iyo makumyabiri na gatatu ikwereka yuko yagiye yubahiriza ibintu, kuko yerekeye muri warikare ndetse inorohereza abasirikare bari muri MONUSCO FARDC kuba bagera Kinshasa. Ariko guverinoma ya Kinshasa n'uyu umwe ntabwo yigeze bamufungura mu bari bamaze kubahereza bagera muri 70 bagomba gufungurwa bazira 2023. Ni ukuvuga ngo ikintu kiriho uko bino bishobora kuzaba mu mpapuro, bishobora kuzaba mu mpapuro, bikazaba mu mpapuro nka za n'izagiye bisinyirwa za Nairobi, za Sun City, za Harare, za Enaye, za Goma n'ahandi hagiye hatandukanye, ariko ukabona ko bidashyirwa mu bikorwa. Nta n'ibigutangaze n'ubundi bibayeho bikabaho mu magambo, ariko mu bikorwa ari ibintu bitazabasha kuba. Gusa wenda reka tubirebe, kuko ibintu birimo wenda n'amahanga, ukabona ko n'imiryango mpuzamahanga nayo ishaka kubyempurikamo. Turindire turebe ngo bizabyara iki. None se ubundi nibamara gufungurwa bazabemerera ko bava muri Kinshasa nk'uko Seychelles kubivuga, babazane babageze mu mujyi wa Goma? Ariko byanashoboka. None se ko abantu bavuye mu mujyi wa Goma bakajya Kinshasa, naho niba ikibuga cy'indege cya Goma cyaba kitari gukoreshwa, bashobora kubazana bakabageza ku kibuga cy'indege cya Mavivi, ubundi bakongera bakabafatira imodoka bakongera bakabazana bakabageza mu mujyi wa Goma bari escorte na MONUSCO. Birashoboka cyane, nk'uko n'ubundi byakozwe ku ngabo za leta. Urumva ibyakozwe ku ngabo za leta, ntekereza ko binakozwe ku babo bamwe bafungiwe ari byambo, ntekereza ko ntabwo byagorana leta ya Kongo yabigizemo ubushake. Yego ntabwo byagorana rwose. Karabemba, niba nta zindi nkuru twasoza. Yego twasoza, n'ubundi tugakomeza kubashakishiriza amakuru kugira ngo tuze kubabwira mu buryo burambuye ibyagiye hariya za Mukunda byari byitwaye gute, baturutse byagenze ute, zabonetse n'iziye, tukaza kubikurikirana. Hari n'abavuga ati ngo abasirikare bo muri za Wazalendo ngo bisa naho bamaze gucirwa na minisio, bakaba bari baje kuziha, bakaba bari kwiyahura kugira ngo baze kuzishakira muri 2023, kuko bazi ko muri 2023 harimo amura ziteye ubwoba. Nabyo birimo biravugwa, nanjye hari aho nabibonye. Reka dukomeze tubikurikirane Bwana Bemba, hanyuma wenda tuze kugaruka mu yandi masaha abakunzi bacu tubabwira uko situation zimeze muri rusange. Yego murakoze, reka mbifurize bakomeze kugira Imana n'amafaranga. Akoze cyane, ndagushimiye cyane Clever Bemba. Ariko kandi mbere yuko dusoza tugaruke ku mugabo bita Donald Trump. Wagize bati Donald Trump embarrasse le secrétaire général de l'OTAN en évoquant la République démocratique du Congo. Uyu mugabo rero akomeje nawe gukora udushya twinshi. Uyu ni Donald Trump wakomeje kugenda avuga ngo vous n'avez rien accompli pour cette nation depuis plus de 3 décennies. 7 millions d'individus ont été exterminés, souvent armés de machettes. Vous êtes restés inactifs. Personne n'ose même s'approcher de ces pays. Pas de courage, pas d'action. Nous avons mis un terme à cette guerre. Tout
positive. Uyu mugabo ngo yamaze mu by'ukuri kuba nenga cyane umunyamabanga mukuru wa OTAN, iyi ni NATO mu rurimi rw'icyongereza, ubwo ni OTAN Organisation de ni ibihugu nyine byose bihurira ku nyanja ya Atlantika, ubwo birumvikana ni ibihugu bifatanyije byo mu muryango wo gutabarana, ariko kandi harimo ibihugu by'Uburayi, hakabamo Leta Zunze Ubumwe za Amerika ndetse n'ibindi. Akaba yamunenze cyane ngo avuga ko ntacyo bigeze bakora, ndetse nk'umuryango mpuzamahanga ntacyo bigeze bakora. Reka rero mbashimire nanjye kuba twabanye muri aya makuru yacu yo nakagaruka. Ciao ciao.